Urwanda rubitsa amabuye abiri yavuye mu kirere. Nayo guterekereraho se. Yavuye mu isanzure. Eh, mu kirere havuye amabuye? Eh, abiri. Yazanywe nande se? Aretse umwe. Urwanda rubitse amabuye abiri ari ryavuye muri ari rya kibona umwe ryavuye mu isanzure irindi ryaturutse mu kwezi. Ayo yose ari mu ngoro y'umurage w'ibidukikije mu karere ka Karongi. Ubwo itsinda ry'abanyamakuru n'urubyiruko ry'abanyeshuri biga muri kaminuza zitandukanye mu Rwanda n'ubuyobozi w'ikigo cy'igihugu gishinzwe ibidukikije REMA basuraga ingoro y'umurage w'ibidukikije beretswe amabuye abiri yavuye mu isanzure no mu kwezi agwa ku butaka bw'u Rwanda. Umukozi ushinzwe kureberera ayo mabuye se yamanutse mu ijuru kawa mugati ngurye uyu mugati wamanutse mu ijoro uyu mugati usaba witeka indirimbo y'abandi neza cyagutwara iki uretse gato jye ndashaka kumenya ayo mabuye yamanutse mu ijuru yego agwa mu Rwanda iki yaguye ku uwo musozi muri Karongi se siko no Karongi bahashyira ibuye ry'ifatizo kanumva ukuntu yasobanuriye abantu buretse utarajya gusobanura eh. Nuko yasobanuye ahantu hamanutse aya mabuye abiri aya mabuye angana ate apima ibiro bingahe kuri imwe kuri imwe ndi kuyareba hano amabuye komashitani hanyuma rero aha hantu leta nidufashe aha hantu hajya ibuye ry'ifatizo hajya n'urwo ahantu hamanutse ibuye nimara ntizahagarara da ahubwo ndatubashaka bashakire bambaye ikibanza ndasaba leta mwampaye ikibanza hariya hantu muri metero imwe ndashyiramo ishitingi ndasaba n'abashubaze dushyigikirane ubundi nubaka akazu ahantu aya mabuye yaguye bigaragara ko ni nawe Yesu azaza Yesu ntazagaruka kuko yaraje muramubuzabuza muramukubita muranamugambanira mwabasira umwe arigendera ati sijye wahera azagaruka kandi Yesu nagaruka azahagarara aha hantu aya mabuye yamanukiye oya reka nkwereke ubwo rero ngo imana mu ijuru yaricaye ibumbura igitabo ngo ninde nohereza ngo arebe marayika hari uwo yarebyemo ngo abona nindaye hari umumarayika yarebye abona umumarayika nindaye amaze kubona ko umumarayika ari indaya amanuka nuko yahobotse Yesu subiramo tangira arareba yego ati Yesu wego yari mubyaye bakunda agacyayi ka mukaru Yesu akunda mukaru irimo agasukari kenshi yatsimbiza n'agasomyo none si yo ndaya yategeraga ati Yesu we ijuru naho ngira ngo haba amasetereka aho indaya zitegereje Yesu ati yekarame ati ninde ubumbura umuzingo w'igitabo ndanareba aravuga ati reka ati ni nge ati rero nange nikundira agacupa kadukomeze nuko nikundira kandi Yesu araza ati ariko wari ishati narindi mu byahi ya yawe wa mana we nuko arangiza ati uramanuka se ngo utemo ati turebe wagwana ati shitani ndahangana nawe ndahangana na shitani n'abe bose ba nuko araza abayuda bamugura ibiceri petero aramwihakana inkoko imaze kubika hasigaye yuko hari indi iteteza kugira ngo ijye kuyimya bajye barya amagi n'imireti yego isake irabika hirya ngo mu mfuruka ngo hari n'inkoko kazi iri kuraha itegereje guteteza ngo ya isake ikimara kubika ijye kuyimya hanyuma amagi aze tujye duhora turya amagi n'imireti aho Yesu ati ndagiye reka nge ndageze mu isi turamwacamo turamukubita koko Yesu tumutera ikintu bita igiti dutuma deprime rero kugaruka ko ntazagaruka kuko ntabwo ibyo yaboneye inaha yabigarukamo kuko rero ibyo twamukorera ni akaga oya twamutamo ariko rero aya mabuye mu gihe kirangiza iyo nkuru kugira ngo tuze tuyivugeho irangiza abantu bayumve
sinanye ngirutwe nikorera mbone gutaha nje mu bukwe eh ugiye kujya mu bukwe ndaje buretse banzu ndangirize yego ariko aya mwabantu mwe munyumva ahantu aya mabuye yaguye ko hari uruntu runtu nanjye nshaka kujyayo kugira ngo Imana izaza ahantu nyamara nuko uri kwanga kunyumva niho hagakwiye kuba hari umugi none se nimba yose azagaruka umujyi uraho uri agatwara abari mu rugo ariko se nakubwiye ko yose azagaruka oya hazaza ni ukuri hazaza se mwishuri eh nawe bazamudiye aba abishyirwa muntu ayi kiramwe eh komeza komeza tuze twitaba abantu turi bubakire u Rwanda rubitse amabuye abiri arimo irya kibona umwe n'aryari miryanzwe nabubatse se ryavuye mu isanzure irindi naryo ryaturutse mu kwezi ayose akaba ari mu ngoro y'umurage w'ibidukikije mu karere ka Karongi ubwo itsinda ry'abanyamakuru ry'urubyiruko n'abanyeshuri biga muri kaminuza zitandukanye hano mu Rwanda n'ubuyobozi bw'ikigo gishinzwe ibidukikije REMA basuraga ingoro y'umurage w'ibidukikije beretswe amabuye abiri yavuye mu isanzure no mu kwezi agwa ku butaka bw'u Rwanda umukozi ushinzwe kureberera abashyitsi mu ngoro y'umurage w'ibidukikije Nkusi Celeste avuga ko bamwe mu basura iyi ngoro batungurwa no kubona ibyo bumvishaga amatwi yabo ariko batarabibona amaso ku yandi harimo ibuye rya kibona umwe ryavuye mu rusobe rw'isanzure agongana n'andi mabuye bituma rimwe muri ayo mabuye rigwa ku umusozi wa Ruhanga mu murenge wa Cyeru mu karere ka Burera icyo gihe hari mu mwaka w'1976 Nkusi avuga ko iyo kibona umwe yatoraguwe iba umutungo ugomba kubikwa mu ngoro y'umurage ariko se ndibaza babwiwe n'iki kari ibuye rya kibona umwe ahubwo uretse n'ibyo rero hari ibintu ntajya nemera mbonye nkatoma bo muri bibiliya ni nk'uko iyo twicaye mu rubanza umushinjacyaha agashinja ngo hari ibindi bimenyetso turi gushaka ndavuga ntahangaha ndatinye minaogopa nimba hari ibindi bimenyetso umusaza ku mpamvu zikomeye uri imbere cyangwa umukecuru ibyo aribyo byose aramanuka none cyuko ibintu ntabyemeye ngirene uyu muntu aya mabuye yamanutse ahari barayapima afite ibiro bingahe angana ate asate ni urwererane kuko nange hari igihe njya ku mucanga nkabona akabuye kera nakirebera na nkabona ndibona avuga ngo mbonye boro mwumva nkakajyana ndye nakageza kuri bijuteri utari guca barasaza amazima da hari igihe njya nkabona amazi ari yiburanyije haje akabuye urareba nk'aha kuri uyu sikirini dufite imbere yacu aha hari imibare uko bisa nk'umweru reka nkubwize ukuri nanjye ku kabuye njya nkatora ahubwo iri buye wowe wakomeje kundebera risa rite ripima ibiro bingahe rimwe rimwe ese ryose yamanukiye rimwe ese afite amazina ese kubera iki mwayise iki kintu uyu muntu yayabonye aturutse habake aha yayabonye arishye ni amasaha bwayise cyangwa ari burungushuye butubabarire igihe ibi bintu ubu wasanga mugiye kubyubakira inzu hari umuturage w'ahantu runaka inzu yenda kugwira mukabyubakira inzu igihe biri mu ngoro y'umurage inzu irubatse birimo none se yahise wahagurutse ukaza nka rikwiye mbabarira utantera umwami ahubwo njye ndibaza babwiwe n'iki kari rya kibona umwe ntikora barabutumye ariko se ntago mbizi aba bantu ntago nabita imburamukoro ariko kujya kureba mu buryo bareba no muri gishwati hari iryaraye riguye buriya hariya mu karere ka rutuye ntabuye ryahaguye mva
njye hari ibintu ndeba bikanyobera ariko bantu mu nyumva ahantu ndahaba hari irengeye kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nzahagarara hirengeye ngo maze ndindire numva icyo umbwira ubu nanjye nzajya ndeba ayo mabuye yaturutse ayo mabuye hari ikindi gihugu usaba amabuye yaguyemo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yarahaguye ngo nibuye bashobora kuba barazanye neza cyane kugira ngo Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziyunge na bimwe mu bihugu ayo nayo se niyo sinabikubwiye ayo nayo se nayo arimo gatike byibura ati Burundi barafungura no muri Kongo bigabanuke umusore yagiye gusaba umuyobozi w'umudugudu amwishyuza amafaranga ya yarasigaye ubwo yicaga umuntu usubiriramo iyo nkuru mu karere ka Nyanza Nyanza hano uyu ndahareba umusore yagiye kwishyuza amafaranga umuyobozi w'umudugudu ngo amwishyure amafaranga yamusigayemo ubwo yamutumaga kwica umuntu akamwica aha rero iyi nkuru irarangiye cyangwa igarukiye nkomereza uyu musore yaje gutabwa muri yombi umugabo arasigara aje kwishyuza ariko dakurayi nonezi umva ko ni inkuru ivuga rero ndayikura ku Museke Umuseke wamenye amakuru ko urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha RIB rwataye muri yombi abantu batatu aribo Tofiri Nyamurinda w'imyaka 42 bikekwa ko yahaye ikiraka Anastase Tofiri niwe muyobozi Tofiri niwe muyobozi watanze ikiraka takasha akucyukura mana abashinjacyaha abacamanza mwararushye hakaza n'uwitwa ngo ntawupfa bimaze w'imyaka 26 ibaza urwo ruhinja afatanyije na yitwa ntawupfa bimaze nibyo ndakurahi ngo ntawupfa bimaze w'imyaka 26 afatanyije na Ndagijimana Vicene Bahimba Mayambara w'imyaka 76 icyo kiraka cyari icyo kwica uwitwa Clementine Mukeshimana w'imyaka 35 wari umugore wa Tofiri Nyamurinda nyakwigendera Clementine yari atuye mu mudugudu wa wabayi mu kagari ka Cyotamakara mu murenge wa Nyazo mu karere ka Nyanza Clementine we yari afite imyaka ingahe 35 amakuru avuga ko nyakwigendera Clementine yari yaratandukanye n'umugabo we Tofiri bari barasezeranye byemewe n'amategeko bitewe n'uko Clementine atabyaraga maze umugabo we Tofiri amuta mu nzu asigarana ayibanamo wenyine ashaka undi mugore Tofiri hamaze gupfuye Clementine mu kwezi k'Ukuboza mu mwaka wa 2023 Clementine yasanzwe mu nzu iwe yapfuye nta ndwara yarazo yarafite nta ndwara nimwe yararwaye icyakora abahatuye bwa mbere baketse ko yarozwe gusa RIB yatangiye iperereza kuva ubwo ariko none ndakurahi ni ukuvuga ngo turashaka kumenya Tofiri watanze ikiraka giha abo bose ubu yagihaye Ndagijimana na nta upfa bimaze agapfa n'ubundi
bagize batya bajya gukora iki kiraka eh shiramo na Athanase cyo kwica umuntu eh uyu nta upfa bimaze Athanase sha Athanase w'imyaka 26 hakaza ndagije imana w'imyaka 76 yego hakaza kwicwa Clementine wa 35 Clementine bretse inkuru nirarangira umva amafaranga uhita ukomerezaho muri uku kwezi kwa gatandatu 2024 bikekwa ko na upfa bimaze Anastase nako Athanase yagiye kureba umukuru w'umudugudu amubwira ko yahawe akazi n'umugabo wa nyakwigendera Tofiri Nyamurindwa ngo yice umugore we Clementine amwizeza amafaranga 200,000 by'amafaranga y'u Rwanda gusa yabanje kumuha avance y'ibihumbi 50,000 by'amafaranga y'u Rwanda iyo ni avance ubu yari avance ajya kwica Clementine kunote ya Senkana arangira inywera hanyuma muvuna muhetuyu amusigarama amafaranga iryitano uwahaye amakuru umuseke dukeshi inkuru yagize ati icyo gihe Athanase yagiye avuga ngo nyakuba wa muyobozi mwanyishurije 150,000 yagiye kurega yagira ngo bamushimire nyine bamwishyurije note y'iryita cyo koretse nibi uwo muntu akabyarama amaraso aragukurikira iki nta kubungamo yagiye kurega Tofiri mwumva ari kubanda ngo amwishyure umva kunagiye avuga waya makuru umuseki yagize ati icyo gihe Athanase yagiye avuga ngo nyakuba wa muyobozi mwanyishyurije 150,000 yansigayemo ko Tofiri yanyambuye yayanyimye kandi nica uriya mugore we muri make yaragiye ati mfite ikirego ati nyakuba wa muyobozi ndashaka ko munyishyuriza Tofiri kubera amafaranga ndimo yasigayemo ku kazi yampaye ko kwica umugore we ubwo aratangira ati yarayanyimye kandi ko nafatanyije n'umusaza Mayambara uyu mutindi w'imyaka 76 ndagije imana Mayambara ngo niko bamuhimba Mayambara nakamayambara ibicambara umukuru w'umudugudu wabayi akimara kumva iyi nkuru yego yahise amenyesha urwego rw'igihugu rw'ubugenzacyaha umuyobozi mwiza cyane narwo ruta muri yombi bariya bagabo batatu aribo Athanase wivuyemo agatanga amakuru ko yishe uya Athanase niwe wagiye kwifuza nta upfa bimaze ubwo Athanase Tofiri bikekwa ko yatanze ikiraka na Mayambara bikekwa ko nawe yagize uruhare mu kwicwa kwa Clementine afatanyije na nta upfa bimaze Athanase aya makuru yemejwe n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Nyazo Alphonse Muhoza ubwo yaganiraga n'umuseke dukesha iyi nkuru abakekwaho kwica nyakwigendera hari amakuru avuga ko bamunigishije ibitenge ubwo bamusangaga iwe amakuru avuga ko iperereza rigikomeje abafunzwe bafungiye kuri stasiyo ya Ribu ya Nyazo twagerageje kuvugisha umuvugizi w'urwego rw'ubugenzacyaha mu Rwanda ariko ntibyadushobokeye reka rero nkubwire inkuru irimo aha rero umvaze bitewe n'ukuntu ibintu bisigaye biri danje ubundi Ribu yagashyizeho umuvugizi buri kare buri ntara aho kugira nka kuno kwa polisi ubu yagombaga kugira icyo abitangazaho
Etiyeri cyangwa wasanga yari muri press conference. Etiyeri aha yagombaga ku intervena ariko ubu uwara yavuze nabi kuri YouTube yamumenye sakaze keze nyine none na kandi na none se nimba bamuhamagaye ni telefone ntayibone. U Rwanda rubitse amabuye abiri arimo ataragera ku mabuye buretse amabuye aba bantu n'abanyarwanda mwe mutwumva dufite inguzi banye mu makimbirane tukagira abantu babanye mu buryo badashaka bitewe nuko bahuye mu buryo butunguranye ibiganyeho nicyo gituma Teofili yatanze ikiraka yerera inkuru iri mwana insekeje nuko ne yagiye kwishyuza utwo cyo kwica umugore we uwo yahaye ikiraka bumvikana desa atanga 50 hasigara iry'itanu iry'itanu ugira ngo ibyo aribyo byose uyu mugabo yarishyuje nyine yagiye kwishyuza arishyuza aravuga ati rero bizarangirira mu buyobozi ubu wumva ko umuyobozi ari buze kukwishyuriza hejuru yo kwica umuntu n'abasa ari goma ni bimwe bavuga ngo amaraso y'umuntu akubunga ni ukuvuga ngo ni iperereza rigikorwa